Brigadier General Gakwerere Ezekiel. Gakwerere azwi ku yandi mazina arimo Sibomana Stani, Julius Makoko cyangwa Sibo Stani. Ni umunyamabanga mukuru wa FDLR mu rwego rwa politiki. Yavukiye muri komine Rukara, ndumva nahasimbuka simpasome, muri perefegitura ya Kibungo muri 1964. Ubu ni mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, Gakwerere yari afite ipeti rya liyetona, akaba umwe mu basirikare bakoreraga mu ishuri ry'aba sous-officier ESO Butare, aho yizerwaga cyane na Kapiteni Nizeyimana Ildefonse wari umuyobozi wungirije waryo. Bivuga ko Gakwerere yahawe inshingano yo kuyobora abasirikare bashya bitwaga New Formula, biciye abatutsi benshi kuri za bariyeri n'ahandi hantu muri Butare. Gakwerere n'umwe mu basirikare boherejwe na Kapiteni Nizeyimana mu rugo rw'umwamikazi Rosalie Gicanda tariki ya 20 Mata mu 1994, baramwica. Anakekwaho uruhare mu rupfu rwa Habyarimana Jean Baptiste wayoboye perefegitura ya Butare. Jesus Christ for God's sake. Bakiriye 14 harimo general umwe na major umwe. Ubu harakurikira iki kuri mu bintu y'abashikiriza? So igikurikiraho nkuko mubonye babatwaye military police batwaye, turabaha inzego zibishinzwe bagenda bakurikirana umwe ku wundi. Niba hari ufite ibyaha bya jenoside akurikiranwe ashirijwe ubutabera, niba ari ukurikiranwa ibindi byaha nawe ashyikirizwa izindi nzego zibireba, none babasigaye tubatware mu topo badafite ikintu nibura kibafata. Icyo bivuze rero, iki ni ikimenyetso simusiga kigaragaza ibyo leta y'u Rwanda ihora ivuga buri gihe ko FDLR ifatanyije na FARDC. Leta ya Kongo yafashe FDLR y'intwaro y'imbunda irayintegrating. Ubwo urumva barakorana na ya coalition yose, ari FARDC, ari Wazalendo, ari abarundi, abacancuro ndetse na MONUSCO. Urumva rero ibyo ni ikimenyetso kigaragarira isi yose, kandi ngira ngo mwabibonye ko harimo n'abana batoya. Ibyo abantu bavuga ngo FDLR barashaje, ngo ntago bakiri active. FDLR bafite abayobozi babo wenda bari imyaka mikuru, ariko mubonye ko hakiri mu rubyiruko. Kuvuga rero ngo imyaka burya imyaka ntago ingengabitekerezo ya jenoside igendera ku myaka, no, ntago igendera ku myaka. Ubwo rero bamaze kubarasa hakurya hariya, M23 imaze kubarasa, bava mu birindiro byabo. Abenshi bahungiye mu mashyamba ya Warikare, abandi bajya mu mashyamba ya Rubero, abandi bajya mu mashyamba ya Mwenga. Tutirengagije ko hari n'abandi basigaye bagiye hano mu Kirungano, n'abandi bakiri muri Gomana. Tumaze gushyikirizwa none, hari inzego zibishinzwe baragenda bakurikirana umwe ku wundi. Abari ibyaha bya jenoside barajya mu butabera, abakoze ibyaha byo kurasa amasasu babujyanye umupaka uburyo byishe n'abaturage bacu bagera kuri 16, abo nabo bajya mu zindi nkiko tubabaze ibyo bakoze. Abakoze ibindi byaha bitandukanye nabwo ubwo hari inzego zibishinzwe, twebwe icyo dukoze turabakiriye. Noneho abandi badafite ikindi bagirizwa bo barajya muri rehabilitation center ariho muto. Muzi ibintu bamusanganye? Muzi ariko ubwuzi ndebera umugabo iyi myaka 30 yose ishize, urimo kunyumva? Umugabo yaragifite irangamuntu yo kwa Habyarimana yanze kuyireka. Dore we ngo ari kuzagaruka mu Rwanda agarukanye irangamuntu, singibyo soma. Yese niwo mu karere ka Rukara, uzi ko ari uw'iwacu Nyakutsindwa. Niko we ari mu karere ka Kayonza. Yewe we Rukara tu papa, dore ID ngiyo hejuru, ngiyo ID ndari nyifiteyo. Urukumva? Ndashaka murebe aba nibo bantu, reka nkubwire ukuri, ntabwo ngiye n'umu extremist. Jewe ni no mu bantu, urukumva, I believe to change more than to lose the life, cyangwa kubura ubuzima. Umuntu wese ashobora guhinduka,
ariko mbabarira undebere umuntu yaragifite irangamuntu yo ku ngoma ndebera we buretse gato ibaze kwi-integra muri guverinoma ya Congo akaba umusirikare wo muri Congo ariko bro agakomeza kubika irangamuntu mana yanjye ndumiwe umusatsi wamvuyemo ni ukuvuga ngo aba ni abantu badashobora guhinduka ni keretse umuva ndavuga ngo iki reka dukomeze ibi birakwereka nyine ampleur ya situation yari Goma na gahunda yo gutera u Rwanda ndetse na implication ya Neva Tshisekedi magambo bavugaga ne blave pas ntabwo bablafaga byo bitanga ngo kwivugira gutyo gusa bari bavugaga ibintu bazi bateguye bafite abantu bazinjira bagakaba ni ugufata agace swati rugerero swati kugeza Nyabihu hanyuma nabo bagatangira rebellion nk'iyo tubona yose muri Congo zose tubona muri Congo rero kuba barabafashe uretse n'uyu nguyu hari n'abandi benshi na wa muhanuzi banza arimo sinzi hari ariko ndavugiza ukuri yuko AFC M23 yakoze akazi igisigaye ni ukumenya ngo uyu ni FDLR uyu ni FRDC uyu ni Bandundu uyu ni Bakongo uyu ni Kirehe uyu ni Nyanza kuko abo bose bavanze muri FRDC ururimi si ikibazo kiringara iyo bigeze mu gifaransa niho bavuga za je suis dore kore ibintu niho bavumburira cyangwa se bakaba bamutungira agatoki ariko ubundi ni mélange homogène ubwo rero birafata igihe gihagije cyose uwo bazajya babona bazajya bamutanga so muri make region ya hariya de Grand Lac harimo ikibazo cya complicité cyo kudashaka yuko ikibazo gikemuka harimo abarundi harimo Tshisekedi ubwo rero na hacu ho kwishakira ibisubizo birimo no kurandura abangaba buraga kwerere na ekipe ye bararanduwe iyo rero wenda makuru make mfite nuko Gakwerere ari mu bishe umwamikazi Gicanda akaba yarabarizwaga muri ESO nagerageje kuvuga iyo abbreviation banza ari École Supérieure Officielle yabaga i Butare yari kumwe na Lieutenant Colonel witwaga Tarsise Muvunyi ndetse na Ajda Chef rekeraho so urumva rero ntabwo ari umuntu wari uri muri aho ngaho akurikira as a follower no uyu nguyu yarimo as a pillar nk'inkingi y'iyo FDLR abanze azatubwira ibirindiro byose aho biri tubiraseho mbega inkuru mbi kubigarasha oya ibyo uvuga ni ukuri ahubwo uyu nguyu yasimbuka n'ikirunga nta nubwo ari gusimbuka imigende gusa bamwe bavuga ko nta ngo abajenosideri bashaje ahubwo nibwo bafite nibwo bageze mu gihe cyiza noneho cyo kuba bashobora kurimbura dore cyane abonye ukuntu yarebaga uriya mupolisi wari umukozeho aravuze ati ndagatora mama ngarutse mu Rwanda rurimo abatutsi uretse no kuba ngwino baguha amatunywe ngwino dore nubwo umwamikazi yaguhaye amatuka ukamena amaraso ye ni muze murebe u Rwanda ibingibi ndi no kwivuga ndi godifata komeza hobe komeza nzi ngira ngo ibingibi ngira ngo n'igituma banatsinze no kumwerekana kugira ngo bereke isi ibi bivuga ibahagaze hejuru ivuga yuko batakibaho iyo leta ya Kongo ivuga ko batakibaho ikiza yaje yambaye n'umwenda wabo ubu rero sinzi ibyo bagiye guhimba ubwo wenda bazavuga ko u Rwanda ari rwo rwagiye rurayimwambika rurangije ruramuzana ariko ibingibi nyine ni ibimenyetso birengagiza ukuri cyangwa bakwemere ibimenyetso bigenda bigaragara nubwo batabivuga ariko bizagera aho bibakoreho nibyo pe iki ngiki iyi ni sayini nziza cyane ku ruhande rumwe kuko
wa mugani wawe ibyo bahakana ubu ngubu hari ibyo bazajya bemera ntibabyemere ko bashaka kubyemera ko bakabyemera kuko babona ibimenyetso bibemeza ntabwo ushobora kumbwira ngo umujenerali nk'uyu nguyu yaje yambaye umwambaro w'igihugu runaka ari umuhezanguni ari umuntu wawe wasize akoze jenoside mu Rwanda. It's too much. Yeah, yega abashaka kubeshya ntabwo ari ibyo babeshya none se ntabwo babonye cyagiye bya bisasu byabaye Bukavu ko bahise bavuga ngo ni leta y'u Rwanda yabikoze ubu n'ubundi bazavuga ko aribo bamujyanye bakamwambika imyenda ya Kongo bakongera bakamugarura ariko ibyo ngibyo ntabwo murebe ukuntu ibigarasha ari ibitangaza rero mbibabwiye bataratangira kubivuga baravuga ko Gakwerere yakoreraga u Rwanda baraza kumwita niko bimeze baraza kuvuga ko uyu nguyu yari umustafu w'u Rwanda nuko bameze n'izina ry'Imana biratangaje baraza kumugira umustafu w'u Rwanda ariko Godfa ngira ngo ari abo babiri gera abanyamerika aba bantu bitwa ngo n'abanyafurika cyangwa ni bamwe bakwiriye kureba yuko bari abareba inyungu zabo ubagiye kugenda serving igifungo ariko yaratashye wenda kanarangiza n'igihano cye mbere aririrwa bunga mu mashyamba yica abantu aze babandi bazongera bavuge se bagiye kugenda baceceke kubera ko nabagiye kujya mu kimwaro uravuga bande kimwaro kinini cyane abo babiri n'abandi bose za human rights zishyigikiye abo bicanyi bagiye kujya mu kimwaro bo bigumira ntawe uzavuga ariko wagiye gusavinga ibyo ngibyo nibyo mwitiranya mwe mufata ibibihu abangaba ariko uzi ukuntu badufata nk'amatungo mu ishyamba reka abangaba yaravuze ngo abangaba bo bafata imyanzuro yabo urimo kumva bari gukina tennis na golf urumva agafata telefone akavuga ati mwende ngoma niveho urumva so ibi abangaba bo ibingibi nukuvuga se ndakubwira gute hobe reka nkubwire kanguha urugero rw'ukuntu abashenzi badufata n'uburyo bakoramo bino bintu mbega abantu bareba nabi mbega abantu basa nabi marara nawe murakatsindwa n'Imana urumva aba ni babantu kureba ifoto yabo uyu nguyu ntabwo yagusigira ubuzima n'ukuri kw'Imana jewe ikintu nkeneye gusa nuko baza bagatanga amakuru ariko subaye iki ndi kukubwira mwebwe navuze ko uyu muntu nabibabwiye ryari sejo urabyibuka ejo sibwo ntashyize amasaha 16 mbibabwiye si tweet ntiri harana babwira ko hari umujenerali sibwo nabitwitinze none sibwo niko twamenye amakuru nuko uyu munsi ari bwagomba kugira tangwa so reka tugaruke gato hobe ibi bitanze iyihe shusho muri iyi ntambara icya mbere ni ukuvuga ngo nibaza yuko ni n'intsinzi muri zimwe M23 imaze gutsinda kuko ibyo bagaragaje mu makoze bagaragaje ko harimo interahamwe zagiye zirabica zinabagira ariko amahanga arabyirengagiza ubu rero nibaza yuko ni igihe cyiza mu by'ukuri amahanga akwiriye kureba ati ibyo bavuga none ibyo twashatse kubahisha no kubahishira nta kundi babishyize ku mugaragaro ndabizi biba bigoye ariko iyo ibintu bisohotse gutya ni ibinyamakuru bya binyamakuru byirirwa bigira izo conspiracy bigiye kugenda byandike ariko buri igitangaje rero uraza kureba usange bya binyamakuru bimwe nta nubwo biza no gusohora inkuru ahubwo bigiye kwandika izindi so icyo navuga ni intsinzi kuri abo basore n'inkumi bariho barwanira uburenganzira bwabo ni ikimwaro kuri leta ya Kinshasa yemereye gukorana n'abantu basize bisha abantu bakoze jenoside yakorewe abatutsi bakica n'abandi muri Kongo ni amahirwe cyangwa ko nawe agiye kujya imbere y'ubutabera nawe aryozwe ibyo yasize akoze ibyo rero navuga barajya imbere y'ubutabera buraho barajya imbere y'ubutabera ndavuga abangaba bagomba kujya imbere y'ubutabera buriya umuntu utajya imbere y'ubutabera niba abana niba abandi batakoze jenoside uwo ngo bamujyana muto bakamugorora bakamusubiza mu buzima busanzwe uwo ngo ariko nk'uyu nguyu wakoze jenoside we
agomba kujya imbere y'ubutabera akabibazwa. So rero icyo navuga yuko buriya ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu, navuga n'abandi bariyo nibashaka batahe aze bafatanye n'abandi kubaka, cyangwa niba nashaka no gutura ariko bave mu mashyamba bareke kwica abandi. Birababaje kuba umuntu w'umusaza nk'uyu yakaba yicara abantu bakavuga ati isogokuru, bakaza bakamutura akicarana nawe, dore atashye ashorewe n'abana bakaba yarabuzukuru be, yiciye ababyeyi. So nibaza ko ni ikintu kinini cyane muri ruriya rugamba, bivuze kinini cyane, na UN ifite ikimwaro, ntabwo azanabivuga cyangwa wenda yarabivuze, ifite ikimwaro kubera ko ikorana n'abantu yashyize ku rutonde rw'abaterabwoba. So usibye ko nyine nasanze isi nta n'ikimwaro igira, ariko byakabaye ifite ikimwaro ikanasaba n'imbabazi. ariko uburetse gato, ubundi umurambo ntuza byaje kurangira bite? Omega nako Omega bavuga ko yapfuye, ariko ntawamenya, ariko yanze bikunze ashaka ko yarapfuye. Omega ntabwo yari kumara igihe kingana gutya atari yavuga, cyangwa bene wabo batari babyigamba. uyu nguyu azabitubwira byose. Njyewe ikintu mushakaho cya mbere ni amakuru. yewe kabanuro Musevire, ndakubwiye mu minsi hafi icyumweru gishize bamufite ibyo uri kubaza ubu biraza. So hano rero ndabona abantu nifuzaga, ndabakeneye muze kuza tuganire birambuye, urumva? Ngiye ndifuza ko tuganira ku ifatwa rye. Hano ikiganiro kiraza kugira ibice bibiri. Uraza kuvuga kuri Gakwerere nk'umujenosideri, nk'umuntu bivugwa ko cyangwa wahamijwe ko ari mu bishe umwamikazi Gicanda. Aho ngaho nituza kuvayo turaza gufata Gakwerere General de Brigade wafatiwe ku rugamba n'ingabo za M23